Amen. Yesu nashimwe. Turi mu mwuka umwe, turi mu mbaraga zimwe. Hari igicaniro tugiye gusenya, hari ibirere tugiye guhindura imbaraga zadukoreragamo. Turumvikana? Yesu nashimwe. Nigeze kubigisha ijambo rimwe ndababwira ngo hari igihe wishimira yuko uri ahantu ariko nyamara utazi ibicaniro barubatse, ukaza wishima ko uje ahantu ariko utazi ibicaniro babanje kubaka ngo baze ubisenge bubake ibyawe. Turumvikana? Turabanza tugiye gusenya ibicaniro by'abatubanjirije.
amashyi tumushima. Haleluya. Reka duteranire dushime Imana. Bari baratuya hari amagambo yaravugwa Deshimana icyubahiro turumvika hari ibyo bari barahanira Deshimana icyubahiro mbere yuko tuhaza. Amena. Tukaba twabigenderagaho twatwaye tubikoreraho ariyo mpamvu twagenda turwana intambara twumva bamwe baracika intege abandi bakumva barasezera bagahura n'intambara zitandukanye. Yesu nashimwe. Haleluya. Haleluya. Ariko ngiye kubona ngo n'amarayika baraje barenga n'ijana bazanye amarakete bazana n'amaporosho ngiye kubona ngo n'abaraporosho bari ibintu barabiseye. Haleluya. Haleluya. Hari ikintu cyari kimeze cyari kimeze nk'ubu gitobaguye. Amena. Haleluya. Kirimo imyenge gitobaguye. Yesu nashimwe. Bisobanura ngo nabajije Imana ngo icyo kintu ngo cyari kimeze nk'uko natwe twavunikaga dukora umurimo ariko nk'uko gisuka amazi akava niko n'abantu bazaga bahita bagira gutya. Amen. Ariko Uwiteka akoze bikomeye. Uwiteka arakomeye. Ni izina rya Yesu. Nagiye kubona umunara ku ruhimbi hari abantu bahagararaga bafite ibidondo bimeze nk'ibyinka. Ibidondo. Haleluya. Numva Imana irambwiye ngo ni abadayimoni nibo bagira uruhare hariya. Reka mbivuge mu magambo ashimishije. Amena. Ariko Uwiteka ngiye kubona ngo amarayika amanitse n'inkota ijyaye yaka umuriro. Ngiye kubona ngo na bose yakubise arabirukanye. Haleluya. Ngiye kubona ngo nashashe tapi nziza cyane numva ijwi rirambye ngo ndahejeje. Ndahejeje. Amen. Imana yejeje urusengero rwa Siyoni. Haleluya. Haleluya. Reka turiho amashyi cyane mu Brazil. Reka tuterane rimwe kabiri gatatu. Imana ibavugisha rero igumize bagire neza kandi igumize ikora ibintu bitangaza muri mwebwe. Imana ibavugisha. Bashiri barayimana reka tumwongere cyane tumutunge ibiganza tumusabire imigisha. Imana imuhiki igihabuka mu izina rya Yesu. Amina. Tangazo rya Yesu ni mwiza kandi Yesu ni mwiza. Tatu tugasoza saa saba zuzuye. Ngo n'abashyitsi tubatubwira badusuye ku cyumweru duterana guhera saa 3 tugasoza saa 7 zuzuye. Wa gatanu dutangira saa 3 tugasoza saa 10. Bana ko tugejeje iminota 20 ngahe turi gusenga Imana kandi nzi neza ko ari Imana akoze mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Mukanya iteraniro risoje hari inama y'abavuga ubutumwa bose ngira ngo n'abatabonetse siko byagenze ariko kandi ngira ngo bose barababwiye. Reka tuhaguruke tubahishe umugisha nta kindi gisigaye. Amena. Kugira ngo mujyane umugisha w'Imana. Mana data twese uri mu ijuru ndagushimye ko kuri Imana igira neza. Mu miryango utari wazana imbere y'ubwiza bwawe ijambo ryawe tuganeza gutari ubwawe ngo bamagarira abantu ubusa
kandi na nwacu imbere ngo atahuko yaje. Tugushimire imirimo n'ibitangaza wadukoreye, abarwayi babakirije, ababuze babohoye, abafite ibibazo Mana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti bababereye ibisubizo, kandi ababuze uko bagiye babacira inzira. Haleluya, ibyo byose turabigushimiye kandi uvuze ko utugiye kubona ukuboko kwawe, kandi ibyacu byose ugiye kubiduha mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ibyo byose rero turabigushimiye. Ubwo rero bagiye kugenda basira bagiye baturuka, ndakwiza ngo muri bashinguriye ryano bakingura ijuru umugisha, nanjye mbejeje umugisha n'umuteganiza ataringaniye, bashingure n'ushingure ibyawe, warinde mu buryo bwo mu mu buryo bwo mu mubiri, ubarindane n'abawe ndetse n'ibyabo byose, bazaza ari kubagushima bavuga imibone ibitangaza bakoreye. Urakoze, tuguma amashyi tugushima. Igiciro cy'ibitenge n'ibizirikane nimakira umugisha w'Imana mu izina, nimakira amahoro y'Imana mu izina, ubuntu n'amahoro gufashwa n'Umwuka Wera bibane namwe mwese hamwe n'abanyu bose, hamwe n'itorusone Imana ibamugisha mu izina rya Yesu. Muramukana cyakirwa n'itegeko rigana mwifuriza amahoro y'Imana mu izina rya Yesu. Amen.